Reka tubaye ikaze kuri stade Amahoro ni ku myitozo ya nyuma y'ikipe y'igihugu Amavubi ari kwitegura Libya mu mukino w'umunsi wa gatanu mu gushaka itike y'igikombe cy'Afurika cya 2025. Tukaba tuvuye mu kiganiro n'itangazamakuru umutoza yagize ibyo atangaza, ariko icyizere ni cyinshi. Baravuga yuko bagomba kubikorera mu rugo, icyizere bo baragifite yewe na kapiteni nawe nuko nguko. Ni byiringiro ze ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze. Dukuze, umeze neza? Shameze neza. Ruzikiye Amavuba hari buri mu bantu y'Amavuba agiye gukira. Ese warabonye no muri comment z'ibiganiro tuba dukora? Reka da yamaye iyo ziragiye zagata umuntu bita Dukuze ni Vubi. Amavubi ni cyane cyane, ariko cyane umaze kwandika izina mu gushyigikira Amavubi. Rwatwa twicara hejuru abantu barahaza ara hejuru umuntu aba yandika ushyira ngo igitego kigiyemo ariko ituzamuka kazamura ariko bimeze cyane gatanga nabo umutaye mu gushyigikira ikipe y'igihugu ariko niko binameze ku banyarwanda bose. Yego, hanyuma Duku, twihuse cyane, ni umukino ukomeye cyane, abe umutoza abe kapiteni yewe n'abakinnyi mugende muganire bagenda bakubwira ni a must win game cyangwa se do or die, kuko abantu wenda bakunda kubivuga. Ni umukino dusabwa gutsinda byanze bikunze no kunganya n'ibyemewe niba tugishaka kugumya kurota igikombe cy'Afurika, yuko ya myaka 20 noneho yashyirwaho iherezo. Ni umukino mu by'ukuri Amavubi agiye kwinjiramo ameze ati ari muri he mood. Bon, ni umukino w'Amavubi agiye kujyamo ari muri mood nziza. Muri kizima ikintu biraheruka kubera kuri kino kibuga, urabizi ko ejo bundi imbere ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yari ari hano ubwo ikipe y'igihugu y'u Rwanda yatsindaga Djibouti ibitego bitatu ku busa. Abanyarwanda barishimye, bose barishimye, ariko mbere yaho hari n'undi mukino wabaye nawo ukomeye cyane wo muri ino mikino yo gushaka itego kujya mu gikombe cya Afurika. U Rwanda rwatsindiraga hano Benin ibitego bibiri kuri kimwe, nabwo ari comeback bavuye inyuma. Urumva ko ni souvenir, bavuga ko ari ibihe byiza u Rwanda ruheruka kujyamo kuri ino stade Amahoro, ubwo batsindaga ibihugu bibiri bikanabahesha icyizere cyo gukomeza kwiringira kujya mu marushanwa akomeye yaba ya cani 2024 ndetse na kani ya 2025. Zose byose byabire kuri ino stade kandi mu mikino ibiheruka. Urumva ko Amavubi agiye kwinjira muri ino mikino ari hejuru ku bijyanye na morale, byose ubona ko ibintu bimeze neza. Ari akandi kantu yango dukomoze kuri inshuro, wenda niba ari uko watabayo bya by'umweru byo ngo by'umwiherero ni iki, ariko noneho ku kintu navuga cyo kuza kw'abakinnyi baje noneho, kuko urabona uyu munsi turi kuwa gatatu ariko nko kuwa kabiri ekipe ye yose yari hari, umutoza yari hari, bitandukanye no kwa kundi yajyaga kumva ngo Chuti ngo na Ange ngo na Georgia ngo baturuka kure ngarukuntu baje ngo habura nk'umunsi umwe cyangwa nk'ingayi, ariko urabona ko abanye nabo byibuza nk'iminsi ibiri n'igice hafi itatu bose bafite. Ariko urumva ko na ikintu kimwe na avantage kaba na disadvantage, kuba uzi ko mbere babafata nk'ibyumweru bibiri cyangwa se icyumweru byibura minimum cyo kwitegura, akaba na selection nini bakagenda bakuramo abakinnyi ngo uyu munsi havemo batanu ejo havemo batatu. Ubu ngubu byabaye igihe gitoya, bituma banahamagara squad ntoya. Iyo squad ntoya yagize umwanya wo kwitegurana n'umutoza icyo gihe cyose, ari yonyine ari focused kuri yo, kuko nkeka ko ibyo bindi byanamujaga nabyita kumujagaraza cyangwa byamucangaga umutwe kumenya ngo ninde ndahitamo ninde ntahitamo, bigatuma asa nk'ata focus. Ariko uyu munsi bwo biragaragara ko yabo yahamagaye nawe yashakaga azanagumana azakoresha kuri ino mikino ibiri yabo ku munsi w'ejo n'ikipe y'igihugu ya Libya, ndetse n'uwo azakina n'ikipe y'igihugu ya Nigeria iragose muri Nigeria. Urumva ko ni ikintu cyafashije cyanongereye umwuka, ni mpamvu tutarabonye n'amakuru menshi mu ikipe y'igihugu kuko nta myitozo myinshi igihe kinini kimaze bamaze bakora, ariko ni nacyo kigiye gukorwa niba dushaka kuramira shampiyona yacu kujya bategura ikipe y'igihugu, kuko ikipe y'igihugu ubu nitegurwa muri ino minsi. Urabizi ko muri wikende barakinaga amashampiyona menshi yarakomezaga, ntabwo ari mu Rwanda gusa, mu Rwanda byarakinwe, ariko urumva ko ari ibintu bikwiye gukomezaho kuko byanafasha icya mbere shampiyona y'u Rwanda bikanafasha imyiteguro y'ikipe y'igihugu. Ni ikintu cyiza cyabaye. Hanyuma rero noneho twegereye umukino neza, urebye wenda tugerageje gupanga ikipe ntabwo ikunda guhindagurika ni ya yindi, ahubwo wenda icyo kwibaza ari Manzi yaba yarakize ku rwego ko tumuheruka kuri Benin yagira ikibazo cy'imvune, ariko wenda kuri inshuro yaba yarakize ku buryo yaba ari tayari, cyangwa se umusimbura we yari Crema, ariko afite amakarita atamwemerera gukina, ari nawe impamvu ntekereza ko Rwatubyaye yongeye guhamagarwa. Rwatubyaye arahari, ndetse n'uyu musore mushyashya wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntekereza ko ari washobora kubaho impinduka nawe ubundi imbere bo ni babandi. Indi mpinduka ishobora kuzamo wenda ni Samuel Gret, ariko kuri Benin nawe navuga ko hari icyo yerekanye, ntekereza ko akwiye andi mahirwe. Muri Line Up hari icyo ubona gishobora kuza guhindukamo cyane,
Bo, urubikomojeho neza n'umutoza bikomojeho ziko mu kigano n'abanyamakuru bivuzeho avuga kuri cyane cyane kuri abamyugariro be yavuze kuri Manzi Thierry avuga ati ni umukinnyi nibyo yaravunitse urabyuka ku mukino ubanza wa Benin ariko ngo yarakize bizaterwa n'icyo staff izemeza ariko kuri cyo kuntu yavugaga hari amahirwe niba ari amahirwe n'ibyo byago ashobora kudakina kuri abanzamo ashobora kutabanzamo ariko yavuze no kubandi bakiri cyane cyane nko ngo ukomaje mu Mabaya n'umusore nyiragabano wenshi baramubonye umusore mushyashya cyane kipe abemingamo akaba ari umwe wakinye bashya mu Rwanda yamuvuze yavuze ati naramurebye uziko namutoza ikintu tumuzeho najya rya indibe ntarya beshya abakinye bose bagiye bahamagarwa bose yagiye abagarukaho urabyukana ko na Yohani Malvinaza yaravuze ati numukinyi twahamagaye ariko ntabwo arafite neza ariko kuri Mabaya avuze ati Mabaya aza ari Mabaya kuri uwo kane yavuze ati numukinyi nabonye nda arananyemeza numukinyi mwiza yaramushimye yaravuze ati yarananyemeje nabonye ari umukinyi mwiza bivuze ngo hari amahirwe yuko ashobora kumubanza nyuma we na nanje yamugira icyizere nubwo wenda ari mushyashya kuko urumva Kerema yavuze ati Kerema Torres ko afite amakarita abiri umuhondo abantu barabyumva wenda batagira ngo nabonye abantu basa nk'abafite impungenge ngo yarahamagawe kandi afite amakarita abiri barabizi staff irabizi urabizi ko ari imikino ibiri kosa ryabaye nabwo kuri Benin yamaga yamaga nabwo yabikora barabizi ko afite amakarita abiri umuhondo Kerema ariko hari imikino ibiri uyu ngwi wa Libya ku munsi w'ejo hakaba no ku munsi wa Nigeria umukino w'umunsi wa nyuma ari nawo wanyu atanga nimba bagura tike ni urwanda ruzabara tike cyangwa se tuzabona tike urumva ko ni ikintu kizwe urumva rero ngiye kubwange ntekereza ko impinduka zishobora kuba ari iza Mabaya ashobora kwinjira mu kibuga akaba yakinana na Mutsinzi yanjye kuko niyo umurebye natwe turi kumubona hari inyuma abantu bari kumubona ni umukinnyi ufitiye confidence ubona ko ari umukinnyi kabisa yarisanze ari umukinnyi mwiza aho n'umusore mushyashya w'amavubi mbona n'abanyarwanda bakunda abakinnyi bashyashya muri abanyarwanda bakunda abakinnyi bashyashya urukomeje kuri Ange ziri muri uno mukino tugomba gutsinda uko byagenda kose u Rwanda ni urwa gatatu mu itsinda bifite amanota agera kuri atanu inyuma ya Benin ifite amanota atandatu Benin izakina nyuma y'u Rwanda ku isaha y'isatatu ku munsi w'ejo bivuze ngo u Rwanda nta kosa na rimwe rushaka gukora rugomba gutsinda ino match kugira ngo rujye muri pozisiyo yo kuba ariko gutegereza ibivamo ku buryo Benin nikora wenda ibitangaza ikanganye ku bundi ku mukino wa Benin na Nigeria Nigeria ni irahabwa amahirwe ko bazakina muri Cote d'Ivoire nubwo wenda Benin yatsindiye umukino wa kwakinira mu mashanga yo gushaka itike y'igikombe cy'isi bari kumwe n'u Rwanda n'ubundi Benin yari yabatsinze ariko Nigeria ni ihabwa amahirwe yari n'abatsinze umukino ubanza ibitego bitatu ku busa umukino wabereye muri Nigeria aho kwishyura uzaba muri Cote d'Ivoire ariko u Rwanda rurasabwa kujya ko tuzicara kuri televiziyo tukawureba tuzi ko u Rwanda ruri imbere ya Benin kugira ngo ruzi imbere ya Benin ni uko rutsinda match y'ejo rugahita rugira amanota umunani Benin igasigana kuri atandatu Benin yanganya ikagira arindwi hakaba asigaye match za nyuma kuko match ya nyuma urwo Benin zajya muri Libya umukino wanza Benin yatsinze Libya ku ngorane Hamana amanota ya nyuma itsinda biri kimwe nta cyemezo ko izatsinda muri Libya kandi Libya nayo ifite umujinya kuri abiye bihano bya CAF no kwakira imbere y'abafana bayo uvuga iti tugomba gukora ibitangaza urumva ko rero u Rwanda rurasabwa nirutsinda match ejo ndakubwiza ukuri uzabarwishyize umwanya mwiza wo kujya mu gikombe cya Afurika icyaba cyose kujya mu gikombe cya Afurika bizaba biri pourcentage iri hejuru birasaba rero ko abanyarwanda bose banabimenya bumve iki ngiki bumve Ange zimo no mukino ariko indi resulta yose yaba yatera confidence Benin mbere yo gukina kandi urabizi ko gukina nyuma ya match no mu Rwanda ngira ngo bayerutse kubiteramo amaburaga avuga ati ngo atireye buri gihe gukina nyuma aperi bayinanira nubwo ariko nagare mu Rwanda gusa buryo uzabe no hirya no hino ku isi oyi umukebe akinye mbere muhanganye agatsinda ujya gukina ku gitutu icyo gitutu ntago uko wagenda kose ntago upfa kugisiga n'u Rwanda niba rwatsinze ejo ku munsi wo gusinze Libya amahirwe 70% ruzaba ruri gutera ikirenge kimwe rujya mu gikombe cya Afurika nyuma y'imyaka 20 ya nyuma dusoza twaheze wenda mu Rwanda rurasabwa iki ruragira iki ikipe ya Libya yo imeze ite ko abantu benshi ntago bari kuyivuga kandi ishobora gutungurana ikagarika umunani induru zikavuga ikipe ya Libya wenda ikintu cya mbere cyo wavuga ngo yatungurana naho nicyo bita ngo cy'umutoza mushya uziko umutoza wanatoje Libya ukina n'u Rwanda mu mukino ubanza muri tenisi Djokovic Mico yarasezerewe gusezererwa bivuze ko umutoza mushya afite byinshi byo gukora yabonye amahirwe ya mbere kuri Nigeria baterwa amaga urumva nibwo yari kwigaragaza bwa mbere tukamureba urwego ariho ni ikipe yiganjemo abakinnyi bakina muri Libya ni ikipe iyoboye itsinda ryo kujya mu gikombe cy'isi nk'u Rwanda ruyoboye muri ndi tsinda irimo nayo irayoboye bivuze ko atari ikipe yoroshye irimo entra ariko ni ikipe twabonye kameme mu mukino ubanza ikinika
kandi burya football ntibazakubeshye na confidence irakonta cyane uko abakinyi bavuga ati no kibe twayitsinda barakina bakayitsinda n'abafana none barahangaha ntabwo ari ikipe yoroshye ariko ni ikipe ikinika yanatsindika bitewe nuko buri wese yakoze ibye nuko niba tuvuze buri wese umutoza yakoze ibye yapanze ikipe neza yatanze tactique neza abakinyi bakoze ibyabo bakinye neza n'ibyo umutoza yababwiye n'abafana n'abakunzi natwe itangazamakuru buri wese nakora ibye ejo ribye iratsindwa ariko si ikipe imwende ntabwo ari ikipe yoroshye nyumve ngo ni yanyuma mwitsinda ariko ntabwo ari ikipe yoroshye yego ngayo nguko rero nicyo twaba tuvuze hanyuma ari bavuga intango isango ni atari ubwo gahunda reka twivugire muri za tirime zacu ubwo gahunda ni hano ku isaha y'isa ku nebyiri muri stade amahoro kwinjira ni igihumbi ibihumbi bibiri kuzamuka bitewe nuko mufuka wawe ureshya mureke twuzuze stade amahoro naho ku munsi w'ejo igihe sport turahari inkuru ya live yo irahari n'amafoto menshi cyane hanyuma hari ibyiringiro ze na jado dukuze na inshungu kuri kamera twe nahuta